Mwarimu Albert TV Official. Mu birenge nkwereka mbure yaje ko ariyo y'ibumoso ko iyo umuntu agiye gushyiramo vitensi hano ayikandagiraho hagati nkwereka ko ari feri ikandagiraho hino rero haba umuriro iyo tugenda hano bidusaba imbaraga ubwo ikirenge kiba kiri ku muriro kiba kiraga ku muriro cyareka feri ubwo na mbure yaje icyo gihe iba yazamutse noneho kandagira feri hanyuma twageze hano tureba vitensi gutyo nta vitensi irimo ni poemora iya mbere ni ukwiyegereza gutya tukajya imbere kabiri tukamanuka gutyo gatatu tukitaza gake tukajya imbere kane tukimura ikiganza tukagishyiraho gutyo tukamanura gutyo gatanu tukazamuka gutya tugakata urabona rega birashushanyije cya cyuma cyari hano hagati tukijyana hirya tujya imbere rimwe turamanura reba biba kabiri gatatu kane gatanu noneho rivansiyo rero ijyamo gute hari iri poemoro dutsindagira gutya iruhande kwa mwarimu tugashyira inyuma urumva ubutera ivansi bakiramo iya mbere turebe uyifata ku vitensi iyo gereza yemwe kiramo kabiri waya ukuru iyo nzanaho umanura inyuma buriya ni kane igiyemo iyegereza ujya imbere kiramo kabiri uramanura wiyegereje ubwo niyo kabiri gatatu ushyiraho ikiganza gutya uhegenda gutya gatatu waya wasunitse byinshi iyo usunitse byinshi ubwo buvuye aha reba aho si hano ubwo usunitse byinshi waba uvuye kabiri ukajya gatanu uzamuka gake witonze gutya si byo noneho kane tumanuka gutya gatanu tumanuka gutya dushyiremo rimwe na kabiri shyiramo iya mbere kuri wowe uyegereje shyiramo kabiri gushyira hagati na hagati noneho tugiye kwatsa imodoka kandagira mbere yaje na feri urabikandagira atsa hano atsa garura hano kata cyane katsa saa ubwo yatse noneho iyo byatse kano gatara akavuga ko harimo feri yamo ngiyi turaza kuyikuramo ariko turayikuramo nyuma yo gushyiramo vitensi banza ushyiremo vitensi si byo noneho tugiye gukuramo feri yamo no gukanda aka kantu gira gutya tumanure aka kantu turagakanda iyo tuyivanamo akangaka uragakanda ukazamura oya ukamanura iyo uyivanamo kuzamura gutya ni ukuyishyiramo noneho ufata vora n'amaboko yombi turabanza tuzamura mbere yaje ho gake babyita kuregera si byo uzamureho gake imodoka ihita itutira ukumva ijwi rirahindutse uzamuraho gake ngaho egura ku gaferi wumve egura ku gaferi egura ku gaferi ka gaferi kegure cyane rwose kata hirya egura no kuri ambureyaje kata cyane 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 wireba mu birenge vana ikirenge kuri feri vana ikirenge kuri feri feri ntayo kiriho gishyire ku kariro uvuze gake ntukandagire cyane gake shyiraho gake iraze shyira akariro gake mbyumve manuka akantu gato ku muriro nturenza ngaho egura ambureyaje noneho egura ambureyaje ufite ako kariro egura ibumoso ibumoso egura ikirenge ibumoso egura ikirenge wabyumvise tugarura vora tugarura vora egura ikirenge ibumoso ariko mwese ko mvuga ngo ukegure ukava ku muriro reba imbere shyira akariro gumana akariro ku rugero gakandagire hamwe gure kagumane kagumane akariro gumana ako kariro ongeraho gake twegura ambureyaje tugafite gumana akariro egura ambureyaje ho gake egura ambureyaje
garura vora hano gumana karire egura mbriyaje reka gumana kariro egura mbriyaje gumana kariro ongeraho gake itukagabanye tukagabanye sikazava tambi oya we ntabwo akaraga byinshi eh nibakaraga byinshi kanazo byinshi yazunguruka none haramanuka tugiye gukiramo kabiri manura ya kabiri inyuma kira kira akaboko hano manura inyuma utarebye manura okay I'm going to go to the house. Hani mbere hari kira turisubiramo ya mbere hano isubiramo ya mbere haryo ubwambwe ambriage ikandagire twari twamanuye inyuma turacyana imbere ngaye gura ambriage kirakaroga kumana karere gura ambriage karinganiye wone mwinshi ugabanye Ifate neza gutyo rwose mburiyaje rwose guri ikirenge bugishiriho ntabwo gikenewe timu ya mbere haraterera ni habi yamenye kuyobora no kuyihagurutsa ibindi bihita biza Garura vora. Ni wowe nyine ukurikije aho turimo kugenda. Garura vora. Tumatiriza kugendera uburyo bwacu neza. Nakubaje mu magambo uko twatangiye wabimusobanurira kandi ingira akariro gake tukagabanya ko ari bwo bumenyi kumenya ukuntu twatangiye subiza aho ariko ongera akariro kandagiye ambriyaje bakandagiye ambriyaje tugakandagira umuriro byaba bihwanye naho nta vitensi irimo Vitensi imodoka yahuma cyane ariko ntawe yaje tugiye guhagarara twongeye duhaguruke tuzamura ikinyotere hejuru uzamura ku kantu uko yiri kazamura si byo iyo tugiye guhagarara ambriyaje nibanza hasi ikandagira ngo tufata n'agaferi kubera icyo mvuze ngo ambriyaje nibanza hasi nuko uramutse ubanje feri ambriyaje iri hejuru harimo vitensi imodoka yahiteze urabyumvise iyo tugiye guhagarara twarimo tugenda tubanza gukandagira ambriyaje ikagera hasi tugahita dufata feri nicyo gitumye duhagaze imodoka yaka hari igihe wenda yerera uzarangarika kuba wafata feri nyinshi ambriyaje iri hejuru ukabona imodoka irazima ubu rero tugiye guhaguruka handi twatangiriye hari hameze nk'amanuka biratworohera kugira ngo duhaguruka bigende neza tubanza gukora ikintu bita kuregera no kuzamura ambriyaje ho gakeya zamura amano gake kuri ambriyaje ntuzamura akandi kantu gatoya si byo none uvana ikirenge kuri feri ujye ku kariro kavuge buhoro ntukandagiye cyane kirakariro kavuge ntabwo si ubwo ni buhoro ikirenge cyane cyamenya gukora gahora
Gusa amanota yo kuyoborayo umenye ko yajyanye yuzuye ijana ku ijana ntabwo ujya ubona ngenda mfatiye kuri vorasi izina ry'imana n'ubwa wenda reka nawe ngo n'ubwa mbere mbonye umuntu ariko ubwo uri muri bakeya bazabifata bitagoranye cyane kuko ubundi habwora kuyobora no guhaguruka none rero kuyobora byo ndabona waje ubizi kumbwa ko utarajyamo na rimwe ubundi ntabwo nakabaye nabyemera ayiyobora